Hello guys, ndongeye ndabasuhuje wowe ukunze kudukurikirana kuri ino channel. Tukaba tubagezaho ibijyanye n'ubworozi bw'inkoko, imiti, ubuvuzi, ibiribwa ndetse n'ibindi byose. Kuri uno munsi rero ngiye kukugezaho uko wakikorera ibiryo by'inkoko, ingurube, inkwavu ndetse n'andi matungo wabihereza dukoresheje umuceri. Tukaba tugiye kwifashisha umuceri rero, ufite kuba wakoresha impungure kuko byose bikorwa mu buryo bumwe. Wakoresha impungure z'ibigori cyangwa se umuceri. Kuri uno munsi reka dukoreshe umuceri. Urafata umuceri wawe rero uwusuke mu ndobo, umuceri wawe wumutse uwushyira mu ndobo imeze neza itava amazi, nurangiza urasukamo amazi uwurengeze. Urawurengezamo amazi uyipfundikire imare igihe cy'umunsi wose ipfundikiye. Noneho nyuma y'umunsi, umunsi nuba urangije gushira, nibwo uraza gufata wa muceri wawe wari mu ndobo, uze kuwukuramo, uwukuremo uwusuke mu mufuka cyangwa se ikindi kintu urabasha gushyiramo umuceri ariko ya mazi akavamo ntabashe kwitekeramo ngo agumemo. Kuko agumyemo igihe kirekire wa muceri wawe aho kumera urabora. Icyo tuba dukeneye rero ni uko umuceri wacu umera, ari nabwo buryo tugiye gukoramo bino biryo byacu. Urafata wa muceri wawe rero uwusuke mu mufuka, numara kuwusuka mu mufuka ukuremo amazi. Amazi namara gushiramo urafata wa muceri wawe uwufungire neza mu mufuka, numara kuwufungiramo uraza gufata wa mufuka uwutereke mu kantu k'agapaniye cyangwa se ikindi kintu gitunganye ku buryo kitari bubashe kurekamo amazi nanone. Ya mazi azajya ageramo agahita atemba akagenda akavamo. Nurangiza wa muceri wawe urawuteka ahantu humutse, numara kuwuteka ahantu humutse urafata wa muceri wawe uwutwikire, utwikizeho ibyatsi kugira ngo nanone hatazamo ubushyuhe bwinshi bugatuma wa muceri wawe uza kumuka. Nyuma y'iminsi 2 rero nibwo uzafata wa muceri wawe wongere uwukure muri ahantu wawutwikiriye, ufate wa muceri wawe nanone uwukuremo aho ngaho wongere uwuzane tujye kuwushyiramo andi mazi. Gusa nanone mbere yuko tuwushyiramo andi mazi, urabona umuceri wacu ukuntu ubu ngubu usana, urabona umuceri wacu watangiye kumera. Niwitegereza neza urabona umuceri wacu wagiye uzana utuntu tw'imizi tw'imyeru, urabubona. Uramutse wakoresheje n'impungure, impungure nazo ziba zatangiye kuzana imizi zirimo ziramera. Icyo tuzakora rero tudatinze, tuzahita dufata umuceri wacu nanone, twongere dushyire amazi mu ibase twongere tuwuterekemo. Ufata wa muceri wawe ukongera ukawushyira mu ibase ariko ukawurengeza amazi. Muri ya mazi akamaramo igihe cy'iminota 5 nibura. Iyo iminota 5 irangiye, ufata wa muceri ukongera ukawukura mu mazi ukongera ukawumutsa. Nyuma y'iminsi ukongera ukawutwikira hahandi ubusanzwe uwutwikirira. Nyuma y'iminsi 3 rero nibwo ufata wa muceri wawe umaze kumera neza noneho wose ufite imizi, ufata uwo muceri wawe rero ukawukura muri cya kintu wari urimo mu mufuka ukawusuka mu ibase. Nyuma yo kuwusuka mu ibase, aha ngaha step ya mbere y'ibiryo byawe iba imaze kuboneka. Hano ngaha ibiryo byawe iyo byari bifite nk'ibiro 5 biba bimaze kwikuba kabiri cyangwa se gatatu, bitewe n'ukuntu umuceri wawe wari wumutse. Iki gihe rero nibwo utangira gufata wa muceri wawe ugatangira kugaburira inkoko zawe, mu gihe ushaka kuwugabura utari wamera ngo uzane amababi. Uzawujyana mu rwuri rwawe rero, uzasanga inkoko zawe ziri kuwurya zifite appétit kuko bino ni ibiryo by'inkoko bifite intungamubiri zihagije. Wabiha inkoko, wabiha ingurube, wabiha inkwavu, ariko ku nkwavu zo ntabwo wabuza ukinkana gutya uziha inkwavu umaze kumera. Ubwo aha ngaha ni kuri step y'ingurube, inkoko, intama n'inka, ariko ahanini twe turimo turakora ibiryo by'inkoko n'ingurube. Nk'uko muri kubibona hariya rero ku mashusho, inkoko zacu zirimo zirawurya, nyuma y'iminsi 3, ubwo ni mu minsi 4, 5 nibwo zitangiye kubirya, ntabwo byari byamera ngo bizane amababi, bifite imizi gusa. Iki gihe rero nicyo uzasanga inkoko zawe ziri umusaruro wazo wariyongereye, umusaruro ubwo twavuga ku bijyanye n'amagi, urabona hano aho inkoko zanjye zisanzwe ziterera kuko ntabwo nazubakiye, urabona amagi rwose arahari ku bwinshi, umusaruro wariyongereye nyuma yo kuzigaburira bino biryo. Muri video itaha rero nzabereka step ya kabiri y'uko bino biryo babigabura bimaze kumera nka gutya. Murimo murabibona hano impungure, umuceri uba warameze cyangwa se impungure, noneho nzakwereka ukuntu wazitunganya ukamera muri buno buryo. Wowe wari ubashije kugera hano rero, reka ngusabe ntuze kugenda udakoze subscribe, ukore share, utwandikira muri comment ikindi ukeneye. Ciao ciao, ugire ibihe byiza.